ni Bishop Seburikoko Celestin muri Lutheran Mission in Africa. Hanyuma jambo ry'Imana riduhumuriza no kudukomeza. Ndabizi neza ko hirya no hino mu ntara y'Iburasirazuba no hanze yayo, imipaka yacu hakurya Burundi ndetse Tanzania ni Bugande, mujya mubaza ibibazo bitandukanye, mujya musaba amasengesho, tujya duhumuriza no gukomezanya. N'ubu ndabararetse kugira ngo dukomeze gutekereza icyo Imana ikora mu buzima bwacu. Imana ibana natwe ibihe byose. Tutari twasenga, nagira ngo nsome amagambo ari muri Luka igice cya 9 murongo wa 37. Luka igice cya 9 murongo wa 37. Nuko bukeye bwaho bamanutse ku musozi, abantu benshi baramusanganira. Nuko umugabo muri bo avuga ijwi rirenga ati, mwigisha, ndakwinginze, ndebera uyu muhungu wanjye, kuko namubyaye ari ikinege, dayimoni yamufashe aramwanisha akamutigisa akamubirisha ifuro, kandi amaze kumutera ibibyimba byinshi, akamuvamo biruhije cyane. Ninginze abigishwa bawe ngo bamwirukane, ariko ntibabibasha. Yesu aramusubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza, nzagezahe kubona namwe no kubihanganira? Zana hano umuhungu wawe. Umuhungu akiza, dayimoni amutura hasi aramutigisa cyane. Yesu acyaha dayimoni, akiza umwana, amusubiza se. Bose batangazwa n'igitinyiro cy'Imana, ariko bose bagitangarira ibyo Yesu yakoze byose. Abwira abigishwa be ati, nimutegere amatwi aya magambo. Umwana w'umuntu agiye kuzagambanirwa afatwe n'abantu, ariko ntibamenya iryo jambo kuko bari barihishwe ngo batarimenye, ndetse batinya kumubaza iryari ryo. Reka twongeye dusome andi magambo meza y'ibyiringiro ari muri Zaburi y'ijana na gatatu. Wumva icyo Imana yavuze guhera kera mu bahanuzi bayo, ivuga ibihe byacu bizaza, ari nabyo turimo. Zaburi y'ijana na gatatu iravuga ngo, mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe wabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, guhera kera wavuze amagambo y'ibyiringiro ukoresheje abakozi bawe batandukanye. Mitima yacu biradukwiriye kunezererwa nubwo twamo bihe bigoye kandi bikomeye, ibihe by'inzara n'inyota y'ijambo ryawe ahubwo ntituryumve nk'uko tubishaka, ibihe bigoye aho twifuza guhura n'abantu baduseka ahubwo bagatuma turira, ibihe bigoye aho twifuza kurya ahubwo tugasanga tudushonje, ibihe bigoye aho twifuza ko abana bacu biga ugasanga twabuze n'ibyatuma biga aho bashaka kugera, ibihe bigoye aho twifuza ko bazima tukisanga turwaye, ibihe bigoye aho nifuza gushaka ariko twabanye akambujije amahoro, ibihe bigoye aho nifuza gutera imbere ariko nkabona gusubira inyuma, ibihe bigoye aho nifuza kuba mfite amahoro ariko nkabona ibindaza ntasinziriye, ibihe bigoye aho nifuza kugera henshi ariko simbashe gutera urutambwe. Mu izina rya Yesu Kristo, ubwoko bwawe
mwami imana yacu turarushye turagowe turagukeneye ibihe turimo urabizi bitugoye ibihe biturimo bidukomereye urabizi byo twifuza kugeraho sibyo tugeraho bitwifuza kunezerwa sibyo tubona turabona ibitubaza n'ibidugutera gahinda mu isina rya Yesu Kristo na amagambo y'ibyiringiro kuri uyu mugoroba na amagambo y'ibyiringiro kuri uyu munsi na amagambo y'ibyiringiro muri uku kwezi Imana ifite umugambi kuri wowe Imana ifite umugambi wo guhumuriza Imana ifite umugambi wo gukomeza Imana ifite umugambi wo gukiza Imana ifite umugambi wo kuzahura Imana ifite umugambi wo guhanagura amarira Imana ifite umugambi wo gukora ibitangaza Imana ifite umugambi wo gukora ibitigeze utekereza Imana ifite umugambi wo kugeza aho utigeze ugera Imana ifite umugambi wo gukora ibitigeze ukorerwa mu izina rya Yesu Kristo mwami amagambo y'ibyiringiro tugeze aho twifuza kugera n'aha ndi wateganyije kutugeza ndakwinginze kugira ngo duhe umugisha iyo dukomeza kureba ibitangaza ukora mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu amina. Ni kenshi ushobora kuganira n'abantu b'Imana bakakubwira ibibazo bitandukanye. Ni kenshi iyo ndangije ikiganiro nk'iki ngiki abantu benshi banterefona kugira ngo dusengane kugira ngo mbasengere. Ni kenshi ndetse hari abatera urutambwe bakaza kugisha inama nakora iki kugira ngo ngere kurundi rutambwe. Ni kenshi bigaragara ko abantu bafite ibibazo kandi barushye kandi baremerewe. Ni kenshi intambara zo mu buryo bwinshi zituzengurutse duhura nazo kandi tukabura gihumuriza. Kuri uyu mugoroba hari amagambo y'ibyiringiro. Turabonye abarushye n'abaremerewe nk'uko nawe urushye kandi uremerewe. Turabona amagambo ahumuriza nk'uko nawe ukeneye amagambo guhumuriza. Mwami wacu Yesu Kristo nashimwe kuko ajya dukorera neza yatugirira neza akadukora ibyo tutakorerwa n'abantu. Zaburi yatangiye ivuga neza icyo umutima ukunda Imana ukwiriye kuba ufite uko ukwiriye kuba utekereza uko ukwiriye kuba abayeho. Kuri iki cyumweru gishize ari umukristo dusengana yahoze ari umuganga kazi ariko igihe ari mu ivuriro ariho akora imirimo ye ahagarara ku gikoresho kugira ngo ashikire aho yagomba gushikira kugira ngo afate ibikoresho agira ibyago aranyerera aragwa avuna umugongo kwa muganga baramuvura bamwohereza amavuriro atandukanye kwivuza birananirana bamuha igihe cyo kuruhuka kugira ngo areko yakira bararwaza uko bashoboye ariko igihe kiragera baravuga bati ntabwo twakwihangana kuko utaza ku kazi igihe kingana gutya amategeko ntabyemera biragusaba ko twagusezera ku kazi ukajya mu myaka y'izabukuru nubwo ukiri mutoya kubera uburwayi. Yifitiye inkoni ye bamuhaye kwa muganga yitwaza acumbagiriraho abaho gutyo mu rugo buzima mama rufite imbaraga mama rufite ubwenge mama rufite ubushobozi bwo gukorera igihugu gukorera abanyarwanda benshi kwa muganga ariko nabahura n'uburwayi ntiyabasha gukomeza akazi arataha ndetse akagendera ku mbago abura amahoro. Umuntu ukiri muto ufite ubwenge ushaka gukora wifuza guhaguruka agakorera urugo rwe wifuza gukorera igihugu cye ariko uburwayi buranga umugongo mubuza ko kwakomeza iyo mirimo. Maze kuri iki cyumweru ntangazwa nuko igihe twariho dusenga tujya tugira amateraniro y'uburyo butandukanye hariho tugira mu gitondo tugira ku mugoroba maze iki kimwe twari twakize ikibwero cy'amahoro ubwo twasuraga abakristo urugo kurundi ubwo twahumurizanyaga ubwo twasengeraga abaheze ku bisasiro ubwo twasuraga mu ngo abafite abuzi ibyiringiro ubwo ijambo ry'Imana ryadusangaga rika tuzahura urugo kurundi dusura urugo kurundi ndetse twifashe n'abakristo twari twasabye kuva hanze. Maze ku kimwero kigeze arambwira ati ndumaga amagambo y'ibyiringiro ati kandi birashoboka ko inkoni ntakongera kwigendana. Kwa mbere turi dusezera abashyitsi arambwira ati uzi ibitangaza byambayeho ati mu gitondo uyu munsi kuwa mbere numvise mfite imbaraga zidasanzwe
maze mbyutse yango ndetse nayifata sinanabyibuka ko nyikeneye, ahubwo nsanga nagiye mu rugo rwanjye, nsanga nagiye mu mirimo itandukanye, nsanga ntangiye gukora ibintu nabiriya bimwe naheruka gukora amezi n'amezi, numva nagiye mu byombo, numva nagiye mu gikoni, numva narebye ibintu nabiriya, numva nakoze isuku ngira imbaraga ntari nsanga nkwe n'inkuru ndayibagirwa ati n'uyu munsi n'ubu ngubu nje muri uyu gahunda yo gusezera bakize kuri uyu mugoroba ati nkuru nayitaye mu rugo guhera mu gitondo iyo nkuru ntawe nigeze mfata n'ubu ndimo ndagenda adacumbagira agenda neza ameze neza inkoni yayishyize hasi ndavuga ariko Yesu we warakoze ugira uhura abarukira baremerewe Yesu bidutabara igihe abaganga bananiwe igihe abavurira yatunaniye niye wabura umuganga niye wabukomeye gute hariho igihe ntawagirya kumarira hariho igihe ntawagufasha hariho igihe baguha inkoni ngo igusunike gusa hariho igihe bagufasha ngo akazi kareke kugira ngo uruhuke kugira ngo umugongo umererwe neza bakagufasha mu buryo bashoboye ariko hari aho bagarukira ariko Yesu twizera yakoze abikora neza araguhagurutsa ugakorera abana bawe araguhagurutsa ugakorera umugabo wawe araguhagurutsa ugakorera urugo rwawe araguhagurutsa ugaseka utarutse guseka araguhagurutsa ukagenda utarutse kugenda araguhagurutsa akakunezeza utarutse kunezerwa araguhagurutsa akakuruhura akakongerera ibyiringiro akakubwira ati nubwo isi yahinduka nubwo abaganga bananirwa nubwo ibikomeye byagaragara ko bikomeye ariko ndi hejuru ya byose Yesu yavuze niyakoze abikora neza uwo mama arahaguruka aragenda inkona isiga hasi uyu munsi arimo arakorera urugo rwe sinzi uko bizagenda nyuma y'ahangaha niba azagushaka akazi kandi niba azasubira mu kazi ikimana izamukorera si nkizi zikakiri muto gusa zikajya ifite ubushobozi bwo gukora none Imana yamukoreye iyo yitangaza nawe uyu munsi Imana hari icyo yagukorera nawe uyu munsi Imana yakuzahura nawe uyu munsi Imana yakuzahura kuzamura nawe uyu munsi Imana yaguhumuriza nawe uyu munsi Imana yagukiza nawe uyu munsi Imana yagukorera ibitangaza nawe uyu munsi Imana yagusetsa nawe uyu munsi Imana hari icyo yakora ibyiringiro bikubakwa nubwo wihebye nubwo wacitse intege ariko hari icyo Imana yakora nuko Zaburi ijana na gatatu uko ubuhanuzi bwavuze kubyerekeye abizera Imana umwanditsi wa Zaburi aravuga ati mutima wanjye himbaza Uwiteka mwabindimo byose mwe muhimbaze izina ryera mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose niwe wari ibyo wakiraniwe byose agakiza indwara zawe zose mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye ibitangaza ukora mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye ukiza abarwayi mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye utanga amafaranga abantu bari bihebye mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye babuze igishoro kiboneka mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye abataye ingo zabo bazisubiramo mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko nabonye impfubyi ziga amashuri zidafite uzirihirira ugakora ibitangaza abamarayika bakaza bagakora imirimo ababyeyi bananiwe abana babuze ababyeyi ukabikora mutima wanjye himbaza Uwiteka uko nabonye ubaka amazu abantu bananiwe kubaka n'ibigonyi mutima wanjye himbaza Uwiteka uko nabonye uzamura abari bari hasi kandi ukamanura n'abari hejuru bagasubira hasi mutima wanjye himbaza Uwiteka uko nabonye ubabarira ibyaha ukavana abantu mu kabari bagahimbaza izina rye bakakuririmbira mutima wanjye himbaza Uwiteka kuko wa mutima wanjye we wabonye abari ibyo bacitse intege abari bari ibyo bacitse intege ku buryo butandukanye batazi icyo bakora mutima wanjye himbaza Uwiteka uko nabonye ugarura ibyiringiro kuri bo ubabarira ibyaha byabo ubabarira ibyaha byacu ubabarira ibyaha byanjye mutima wanjye himbaza Uwiteka kubera ko nabonye ukize indwara Zaburi iratubwiye ijana na gatatu umurongo wa gatatu aratubwira ngo niwe barira ibyo wakiraniwe byose hagakiza indwara zawe zose nta ndwara inanirana nta kiranira Imana nta cyatuma tudahimbaza Uwiteka Imana ikora ibikomeye birenze ubushobozi bwacu Imana ikora ibikomeye birenze ubwenge bwacu Imana ikora ibikomeye birenze gutekereza kwacu maze bigatuma tugatwunamye tugahimbaza Uwiteka tukabwira imitima yacu tukabwira amagufwa yacu tukabwira imishokoro yacu tukabwira amaraso yacu tukabwira ibitirimo byose tukabitubwira tuti himbaza Uwiteka kuko ibyo wagezeho byose n'ibyo ukora byose n'ibyo uzageraho n'ibyo udashoboye n'ibyo utabasha gukora Uwiteka yabikora himbaza Uwiteka mutima wanjye ntanjye nyumva uhindura umushyitsi muri jyewe kuko Uwiteka yakoze ibikomeye amaso yanjye arabibona Uwiteka yakoze ibikomeye umutima
wanjye urabyemera, Uwiteka akoze ibikomeye, umubiri wanjye urabyakira, meze nanjye nka Yohana wavuze ati ibyo twumvise n'ibyo twabonye n'ibyo twakozeho nibyo tubabwira. Yesu uvuga, Yohana ati namukozeho, namuteze amatwi, naramurebye, nagendanye nawe, numvise amagambo ye, ndabahamiriza yuko muri we harimo ubugingo. Nanjye ndavuga nka ayo magambo ya Yohana, numvise ijambo ry'ibyiringiro ariko n'amaso yanjye yararyisomeye, ariko kwizera kwanjye kwabonye Yesu ibitangaza bikoreka. No muri iki cyumweru gishize nabonye igitangaza aho nabonye abarwayi bahaguruka, nabonye igitangaza aho nabonye abantu bajugunya imbago, nabonye igitangaza aho umugabo n'umugore basubira n'abari bagiye gutandukana, nabo igitangaza aho abantu bagaruka ibyiringiro n'imbaraga zo gukunda Imana no kuyikorera, nabo igitangaza aho abantu buzura umwuka wera bakarira amarira y'ibyiringiro kuko ibitangaza Imana yakoze, kuko ibitangaza Imana yabakoreye. Wowe mutima wanjye himaza Uwiteka, uko Imana ari nziza, uko Imana ikora neza, uko Imana ikora ibikomeye, uko Imana ihindura ibihe igahindura ibindi igakora ibintu hatatatekerezaga. Maze umwami wacu Yesu Kristo asohoze ibyo ngibyo byahanuwe n'abahanuzi batandukanye. Zaburi ya 103 yabivuze yuko indwara zacu zose na bya bindi abantu bashobye batazi uko byagenda, umwami wacu Yesu arabikora. Maze bigeze mu gice cya 9 cyaruka, Yesu akubitana n'umwana wari ufite igicuri, umwana urwaye igicuri, kandi umwana w'ikinege umubyeyi yakundaga, umubyeyi yari afiteho ibyiringiro, umubyeyi umwana yarebaga, umubyeyi warebaga umwana akumva ejo n'ejo bundi hari kizahinduka. Abanyarwanda bita amazina atandukanye, hari uwise umwana we ndaruhutse, ati kuba ngo byaye ndaruhutse kuko mbonye imbaraga, kuko ntawe uzongera kumvuga amagambo. Hari abantu batabyaye, hari abantu batari babona urubyaro, ariko haracyari ibyiringiro, ariko haracyari ibyiringiro. Uretse ko n'Imana yaduhaye abaganga batandukanye, abaganga ushobora kugenda ubwo bafite imyaka 50 bakagufasha kugira ngo ubyare utarigeze ubyara. Gusa nuko bisaba ubushobozi udafite, ariko ufite ubwo bushobozi abaganga barabikora. Niba abaganga Imana yahaye ubwenge, abaganga Imana yahaye ubushobozi, bashaka gukora ibyo ngibyo, wibaza ko Imana ibakoresha itakure birenze ibyo ngibyo. Haracyari ibyiringiro, nawe ushobora kubyanda ruhutse, nawe ushobora kubyara umwana nk'abandi, nawe ushobora guheka umwana w'umuhungu, nawe ushobora guheka umwana w'umukobwa, kuko Imana itanga iyo migisha, kuko Imana ifite ubushobozi hejuru ya byose. Imitima yacu inezerwa Uwiteka kuko bitangaza Imana yakoze. Nubwo haba hari amakosa bakoze, hari imiti waba waranyoye, hari ubwenge waba warakoresha muri iyi si kugira ngo urinde ukumire ibibazo runaka bikaba ingaruka ku buzima bwawe, wa mukobwa wa mugore we ugaba udashobora kubyara. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Imana ibabara ibyaha byacu, yamara kubabara ibyaha byacu, ibyatambutse ikabibabarira, ikatwoza, ikatuvanaho izo ntege ibyo twakoze, ibyo twagiyemo, ikaduha imbaraga nshya, maze indwara zacu zose zikomokaho no kutabyara zigakira, tukabyara tukaba bazima, tugaheka. Waheka kuri uyu mugore mwiza rya Yesu Kristo, waheka kubera ibyiringiro muri Yesu Kristo, waheka kubera ibitangaza Imana ikora. Wabyara umwana w'umukobwa, wabyara umwana w'umuhungu, akira kwizera mu izina rya Yesu Kristo, maze Uwiteka ukorera nk'uko wifuza. Abana babyara abana ruhutse, abandi bakabyara babugingo, abandi bakabyara amazina atandukanye, bakabita amazina yo kwara ibyiringiro. Uyu mubyeyi nawe yagize amahirwe arabyara, reka abyara umwana umwe gusa, ntiyabyara uwa kabiri, n'uwo nawe mubyaye niwo bibiri tubwira ngo ni umwana w'ikinege, n'uwo wenyine, n'uwo yabyaye wenyine, ariko agira ibyago amaze kumubyara. Uyu mwana ararwara, kandi arwara nabi, arwara igicuri. Sinzi ko ari wabona umwana urwaye igicuri, sinzi ko ari wabona abantu barwaye ibicuri muri iyi myaka, kubera ubuhanga bugenda bwiyongera, indwara nk'izo zigenda zigabanuka. Iyo umwana yariye neza, umwana yavuwe neza, ntagire indwara akiri mutoya, ntagire ibimuhohotera, ntagire amazamarariya zitavurwa mu gihe cyazo, ntabwo akenshi indwara z'ibicuri zikunze kubaho. Ariko muri iyi myaka tugezemo, ubyizere cyangwa ntubyizere, hari ababyemera n'abatabyemera, ndashaka kubwira yuko muri igihe cya
none indwara z'ibicuri ziriho ziyongera, indwara z'ibisazi ziriho ziriyongera, zikomoka ku bintu bikomeye, hari izirwara ku myuka, izituruka ku myuka mibi, abadayimoni, hari ababyeyi n'umunsi wa none bacyubatse ku bantu, bakiya kuraguza, bakiya guterekera, ingaruka zabyo iyo myuka mibi baba bagiyemo irazikaza mu bana bacu, irazikaza mu miryango yacu, ushobora kuba wanipfiriye wowe waranigendeye, ariko mu rubyaro rwawe kuko wagiye muri abo bapfumu, kuko wagiye mu byo guterekera, kuko wakuriye iyo myuka mibi na za nyabingi, iyo myuka ikaza ikajya mu abana bacu bakarwara indwara zitwa ibicuri, bajya kwa muganga bikananirana, bakashaka uko babikora bikananirana, kuko bikomoka mu myuka mibi, imyuka bivanwamo n'umwuka muzima, umwuka w'Imana mu izina rya Yesu Kristo, nibwo uwo mwana yakira, nibwo uwo mwana yabohoka, nibwo umubyeyi yaba muzima, imyuka mibi iza muri twebwe muri ubwo buryo, ndetse ntabwo ari uburyo bwonyine gusa, ntabwo ari ukubera ko waterekereye, ntabwo ari ukubera yuko gusa wagiye no mu bapfumu, ariko imyuka mibi ihora izerera ishakisha aho ijya. Petero yabyanditse neza aravuga ngo Satani ameze nk'intare izerera iri mu ishyamba, ishaka umuntu yacoshomera, ishaka umuntu yajyamo. Satani aza mu buryo bw'umwuka, agashaka imyuka, agashaka imitima irangaye, imitima idafite ibyiringiro, imitima idafite Imana, imitima icitse intege mu babyeyi no mu bana. Iyo myuka mibi ikajya mu bantu igatuma indwara zidakira, imitwe idakira, igatera ibicuri, igatera ibibazo bitandukanye nk'ibyo ngibyo. Ariko n'imbaraga za Satani n'imbaraga z'abadayimoni. Ariko hari iyindi myuka, hari ikindi bindi bicuri bishobora gukomoka mu ndwara abana barwaye bakiri batoya, ntibavuzwe neza, ya miriro myinshi. Nugera kujyana umwana kwa muganga, ndaguha inama hakiri kare, nubona hari umwana atameze neza kandi akiri na mutoya, ntuzarindire ko bucya, ntuzaryame. Niyo babaga leta yacu, leta y'umwe yo kabyara yatugiriye neza, iduha uburyo butandukanye bwo kwivuza, iduha n'abajyanama b'ubuzima bashobora kureba ibipimo by'umuriro, umuriro iyo wabaye mwinshi ukarenga ubwenge bw'umwana ntavurwe mu gihe, bishobora kugira ingaruka ku bwenge bwe, n'izindi ndwara zimeze nk'iryoguza bimeze gutyo zishobora gutuma ubwonko bw'umwana bwononekara, ibicuri bikaza mu buryo butandukanye. Ntabwo ndi muganga nkubwire mu buryo bwimbitse indwara y'igicuri, ariko nshaka kukubwira ngiye ibyo ndebesha amaso yanjye. Hari abarwaye igicuri bikomoka mu burangare bw'ababyeyi kutabavuza abana neza, umuriro ugatera izo ngaruka. Hari imyuka mibi, ibyo ndabizi, ndabibona n'uyu munsi wa none, imyuka mibi ituma abantu bazerera igatera ibicuri, abantu bakikubita hasi, ndetse hari n'ababigeraho batwite ukagira ngo ni igicuri, ariko ari ukubera ingaruka z'uko atwite gusa, igihe cyagera ugasanga anakize, kuko atari igicuri, atari indwara zikomoka ku myuka mibi, ahubwo ari impinduka z'umubiri kubera ko yakiriye iyo nda. Izo mpinduka zombi zigatuma umere nk'uri wa gicuri, akikubita hasi. Hari ubwo n'ababyeyi n'abagabo bata abagore babo atakiriye kimuga, abandi agahita gushaka ubutane abonye impamvu, n'ubundi ntiyamwishimiraga, n'ubundi ntiyarabanye neza nawe. Ihane mu izina rya Yesu Kristo, ihane mu izina rya Yesu Kristo. Nta mwiza uretse Imana. Wa mugabo we ntabwo uri mwiza, wa mugore we ntabwo uri mwiza. Wigira ushyiraho ibyaha, wigira utekereza ko ari mu kurenza wowe, ufite ibyawe n'uriya afite ibye, ariko dukereye Yesu Kristo. Nihamije ijambo ry'Imana yatubwiye ngo abari ibyaha byacu byose yamara ko bari ibyaha byacu twese, abagabo, abagore. Ibyaha by'ibanze ni ukutizera Imana, ibyaha by'ibanze ni ukutamenya gukomera kw'Imana, ibyaha by'ibanze ni ukutabona ibyo Imana ikora, ibyaha by'ibanze ni ukudasoma ijambo ry'Imana, ibyaha by'ibanze ni ukutajya mu materaniro ngo impuguro zitandukanye. Aho niho bikomoka byose, ibyo wita ibyaha wowe ubundi si ibyo byaha, izo ni ingaruka z'ibyaha, izo ni imbuto z'ibyaha. Ariko icyaha kiri ku mutima, icyaha kiri mu gitekerezo, icyaha kiri mu gusabana kwawe n'Imana, gusabana kwawe n'Imana iyo kwagabanutse, ibyaha biriyongera, ibyaha mu buryo butandukanye. Ibyo kandi nta muntu utabigira, ukureka gusabana n'Imana ni kujya mu byaha bitandukanye. Ihane wa mugore we, ihane wa mugabo we, ihane wa mukobwa we, ihane wa muhungu we, uko ari ikimo ashaka kugukorera. Iyo Imana imaze kubarira ibyaha byawe, Yesu ashaka kukubarira, Yesu ashaka kugukiza. Iyo abari ibyaha byawe, bitanga imbaraga zo kubaho ku mubiri, bitanga imbaraga zo gukira ku mubiri, bitanga imbaraga zo kumara ubwenge ugatekereza neza.
neza, ugatekereza neza, ukunguka inama n'ubwenge, ugakora ikintu cy'imbaraga, abantu bagatangara, baturiye amashuri yakuye hehe, ba Petero na ba Yohana, ibitangaza by'Imana bimaze gukoreka, bati bari imvugo bavuga, n'ibitangaza barimo bakora bari kure ko nta mashuri bafite. Iyo umuntu ari muzima yabohotse mu bwenge, yabohotse mu bugingo bwe, kubera ko Yesu yamugiriye neza, umwuka ajya dusanga akaguha icyo ukora, akakwigisha icyo uko wabigenza, wabikora ntagatangazwa n'uko ukoze ibirenze ibyo abanyabwenge bakora, ibirenze ibyo abanyabwenge bize bakora, kubera ko ari Imana yabikoze. Bohoka mu izina rya Yesu Kristo, bohoka mu bugingo mu izina rya Yesu Kristo, bohoka, bohoka, bohoka kuri uyu mugoroba, kuko iyo ubohotse ubohora byinshi, iyo ubohotse mu bugingo, iyo ubohotse ubwenge burabohoka, ugatekereza neza, ugakora neza, wabikora n'ugahimbaza Imana, bakavuga ati kanaka yavuye ku rwogiye ku rundi kuko hari icyo Imana yakoze. Mu izina rya Yesu Kristo ndashaka kukubwira yuko iyo umaze gusasira gutyo, iyo umaze kwakira gutyo, iyo umaze kwizera gutyo, nta gitangaza n'ubumuga bushobora gukira, n'indwara zitandukanye zakira, ndetse n'ibicuri byakira, kuko hari Imana harahihera. Uyu mugabo arangije ajya kwa Yesu ati uyu mwana wanjye w'ikinege afite ikibazo cy'igicuri kimukubita hasi kenshi, kimubirisha ifuro, ndetse afite n'ibibyimba byinshi kuko kimukubita hasi ku mabuye, kimukubita hasi mu mahwa, kimukubita hasi nta mpuhwe ku biti, ndetse yishobora no kumutama umuriro, babandi bacana ku ziko, n'intoki zajya mu muriro wikubise hasi. Ntikireba ngo ni mu kiziba, ntikireba ngo ni mu cyondo, ntikireba ngo hari ivumbi, ntikireba ngo uri umunyacyubahiro ngo uri hagati y'abantu. Oya, igicuri ntabwo kireba ibyo, iyo cyazamutse kirazamuka. Niko cyakoze uyu mwana. Umubyeyi abura amahoro, umubyeyi abura amahoro, abura icyo yakora, abura icyo yavuga, ariko yumva inkuru za Yesu. Ndetse Bibiliya yatubwiye ngo abanza guhura n'abanyeshuri ba Yesu ngo barasenga, baramusengera ngo biranga. Ubu ni ntabwo byanga, ahubwo buri kintu kigira igihe cyacyo, kandi Imana igira umurongo igenderaho. Si uko abanyeshuri batasenge abandi ngo bakire, si uko izi ntumwa ibitangaza bitakoretse zireba. Oya, ibitangaza byarakoretse, ibitangaza byagiye bikoreka, ariko cyari igihe cyo kugira ngo bihige kumenya ko hari igihe bigusaba, nubwo waba ufite impano, nibwo waba Imana igukoresha ibitangaza, nubwo waba ari umuhanuzi mwiza, ariko hari igihe Imana ikwihorera kugira ngo umenye ubwenge, kugira ngo umenye ko ikintu cyose kigira umwanya wacyo. Ugomba kugisengera, ugomba kutuza, ugomba kutireba ko ari wowe ubikora, ukamenya ko Yesu ari wowe ubikora. Maze bo ngo babegerageze ntibyakunda. Maze umubyeyi abwira Yesu ati abanyeshuri barabigerageje ntabwo byakunda. Nawe aravuga ati niko bimera, utasenze utirije ubusa ntabwo byakunda. Ariko ntabwo Yesu akiza kuko yirije ubusa. Yesu ntakiza kuko ari cyo wakoze. Yesu akiza kuko ari isaha yo gukiza. Yesu yakije abikora neza, yakoresha uwo ari we wese. Twarayibonye amateka, Yesu yakoresha uwo ari we wese. Yashaka gukora arakora. Nejo ni kuki umuntu arabibonye, nta gitangaza cya gikomeye nabonye cy'umuntu yakoze. Oya, uretse ko turi mu mwuka wo gusenga, uretse kureka Imana igakora hagati yacu, uretse abakozi Imana kwatura yuko Yesu ari hagati yacu, uretse kuvuga ngo Yesu ni umukiza, uretse kuvuga ngo Yesu yabohora n'indwara, uretse kuvuga ngo iki gitangaza cye kuri uyu mugoroba kuko Yesu ari kumwe natwe. Yesu yahari abikora neza, ntabwo ari ngombwa guca kuri runaka, ntabwo ari ngombwa kumenya ngo igihe umenye ngo ni kanaka wasenyeye. Ikindi gihe ntabwo ari ngombwa, iyo umufite biba ari byiza, akabakubera umujyanama, akagusengera, ni byiza. Ariko no kuri uyu mugoroba, no kuri iri jwi urimo wumva, ushobora kwakira igitangaza cyawe. Igicuri cyakira, umugongo wakira, inda zafunguka ukabyara, umutwe wakira ukaba muzima, ugahaguruka ukagenda, amaguru yaba muzima. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Kuko Yesu ari kumwe natwe mu buryo bw'umwuka, kugira ngo akorere muri twebwe, kugira ngo tubohore, kugira ngo adukize. Ariko ni byiza kumumenya, ni byiza kumwizera,
ni byiza ko aturi ikibazo kuko uyu mugabo yatuye ikibazo atuva Yesu abanyeshuri bawe nahuye nabo kandi numvaga niyemeje kuza umutwara wanjye ngo uture umwana wanjye aranduhije umwana wanjye arangoye ahari ndarambabaje nari muvute n'ibyiringiro numvaga ari uzanduhura n'ubu mwana wanjye ndaruhutse ngiye ubwaye nduhutse mu bugingo nduhutse mu buzima numvaga ko mfite umwana w'umwanjye amfite ko nduhutse bitugize ariko ntabwo ariko byagenze ni byiza kumenya ikibazo ufite ni byiza kumenya kurwaye ni byiza kumenya kurushye ni byiza kumenya ko ntacyo wakwikorera ni byiza kumenya ko naho wajya ni byiza kumenya ko n'abanyeshuri ba Yesu n'igihe byabananira ariko Yesu umugeze imbere ukamubwira ukuri ukamubwira amateka ukamubwira ndetse n'umwana wenyine niwe mfite n'uyu nawe dore uko yarwaye dore uko yamugaye dore uko byagenze nta byiringiro gifite aranangwe aranaduhije uko muramwiruka inyuma murangirageze uko nshoboye kose kugira ngo atikubita hasi n'urongo agende burundu mbuza amahoro ni byiza kumenya ikibazo ufite abantu benshi ntibazi n'ikibazo bafite abantu benshi ntibazi ko barushye abantu benshi ntibazi ko baremerewe ndetse bakibaza ko ari uwabafasha bakirukanka hirya no hino bagashakisha hirya no hino ni byiza kumenya ko wagiye hose byanze ni byiza kumenya ko hari wagiye hose bitageze ku muti washakaga ni byiza kumenya yuko waragerageje ariko uracyarushye ariko ni byiza kumenya Yesu maze uyu mugabo abwira Yesu ukuri atumva ntako ntagize n'umwana we wenyine mfite nakoze ibishoboka byose nkoresheje ubutunzi bwanjye nkoresheje ubwenge bwanjye ndetse naragiye n'abanyeshuri nahuye nabo ntako ntagize ariko umva Yesu kubwiza ukuri ndarushye ndaremerewe sinzi icyo nakora ni wowe nje kureba Yesu umugira neza Yesu umwana w'Imana Yesu muhumuriza Yesu mutanga bugingo Yesu ukora ibitangaza iyo tumugezeho iyo tumubwiye amabanga y'imitima yacu atwumva n'umutima w'urugwiro akatwumva n'umutima w'urukundo akatwumva n'umutima uhumuriza akatubwira amagambo y'ibyiringiro Yesu aramubwira ati yemwe bantu b'iki gihe biyo bagiza nzageza he kubana namwe no kubihanganira zana hano umuhungu wawe umuhungu wa cyiza daimoni amutura hasi aramutigisa cyane daimoni ntashobora guhinguka daimoni ntashobora kwihangana ntashobora kugira icyicaro ntashobora gutuza imbere y'umwami wacu Yesu Kristo daimoni w'ubwicanyi y'umwami w'ubugingo ahageze abura amahoro daimoni ubuza amahoro umwami w'amahoro yahageze uwo mudaimoni aburi icyicaro oh haleluya icyamukaza imbere ya Yesu kuri uyu mugoroba icyamukaza imbere ya Yesu kuri uyu mugoroba ukamuhagarara imbere amaso yawe akamwirebera kuko amaso ya Yesu ahuye n'amaso yawe abadayimoni bakurimo ntibatuza indwara ikurimo ntiyagumamo kubura amahoro ntibyakunda umutwe ntabwo wakomeza kukurya kuko Yesu yahageze ibyari umwijima bigomba gutumuka kuko Yesu ni umucyo w'isi iyo tumutumbiriye iyo turebanye n'amaso ku yandi ibyari muri twebwe biratumuka maze ibyo bikagira imbaraga muri twebwe maze ngo daimoni akubita hasi wa mwana cya gicuri kirigaragaza umubyeyi yabivugaga abibwira Yesu ariko noneho bigeze imbere ya Yesu umudaimoni ahinda umushitsi akubita hasi wa mwana yibaza ko yamwica ariko ari inzira gukira kuwo mwana maze ngo aramutigiza cyane amukubita hasi cyane ndashaka kubwira ngo nubwo watigishijwe n'iyi si wakubiswe hasi mu buryo butandukanye hari ibyiringiro duhuye na Yesu hari ibyiringiro tumwirebeye mu maso hari ibyiringiro tumutabaje hari ibyiringiro tumwinginze iyo tubwiye tutabara ibihe byatugoye tabara turoshye kandi turaremerewe iyo tubwije ukuri umwami wacu Yesu Kristo tugafata urutambwe rwo kuza imbere ye tukaza amateraniro yabera tukumva amagambo y'ibyiringiro amagambo agera ku bugingo akatwubaka amagambo
nyina muri twe bakatwerera ko bishoboka amagambo nyina muri twe bakatwerera ko Yesu ari kumwe natwe ntabwo wapfa gukira gusa ntabwo abona gukomera ku Imana gusa hari aho twumvira amagambo y'ibyiringiro niyo mpamvu kutagira gusengera kutagira huteranira kutagira bagusengera kutagira abahanuzi bagufasha ngo ijambo ry'Imana riguhanuwe neza ikigomba kuba cyo ni igihombo kuri wowe ntabwo wakwiherera ngo ubeho Satani azakwica n'ugu muri wenyine abadayimoni bazakwica n'ugu muri wenyine daimoni azakwica n'uburi wenyine abazimu bazakwica n'uburi wenyine imyuka bizakwica uri wenyine ariko iyo uje ahantu ijambo ry'Imana rivugirwa ijambo ry'ibyiringiro ijambo ry'amahoro ijambo ritwakamo kwizera turahaguruka mu kwizera tukatura kandi Imana ikabikora tukatura Imana ikabikora nawe haguruka wikwiheba Yena yamuterana atandukanye yakumva ijambo ry'Imana soma ijambo ry'Imana umva ukuntu Yesu ari hafi yawe iyo tugeze imbere ya Yesu umucyo uvira mu mwijima wacu agadayimoni bagatumuka kandi nta bundi buryo bwo gukira nuko kuri kwacu kugaragara imbere ya Kristo munyakuri akatubohora akaduha icyo dusezeranije maze Yesu mwizerwa Yesu tugirira neza arangije ati Yesu acyaha dayimoni akiza umwana amusubiza se bose batangazwa n'igitinyiro cy'Imana hari abantu bahimba uburyo butandukanye bwo gusengera abantu bwo kwirukana abadayimoni ugusenga kugira umuntu akiri indwara abantu bahimba mu buryo butandukanye ariko hano ntabwo bitugaragariza Yesu uko yabigenje gusa bibira yatubwiye ngo Yesu acyaha dayimoni gucyaha ushobora kwivuga mu ijwi rirenga gucyaha ushobora kwivuga mu magambo makeya gusa yo kwirukana ariko si ngombwa iyo kwavuga ngo toka dayimoni mu izina rya Yesu ntabwo amagambo yanjye ariyo yirukana Yesu ariko niyo navuga nti Yesu ari hano ayo magambo nyashaka gutuma abadayimoni biruka oh haleluya harwo dukoresha imvugo za kimuntu tukakwesha imbaraga za kimuntu wareye imbaraga z'umuntu kavuga uturiya umuntu afite imbaraga ariko nuko yariye nuko afite imbaraga nyine nuko ari muzima ariko imbaraga zikiza abadayimoni ntabwo ari imbaraga zo kumubiri imbaraga zikiza abadayimoni ni imbaraga zo mu bugingo ni ijambo watura ukavuga ngo ni umucyo ubu ngubu natuye umucyo kuri uyu muntu natuye ubuzima kuri uyu muntu natuye ubugingo kuri uyu muntu natuye Yesu kuri uyu muntu n'amagambo nuko konyine nta yandi magambo akomeye n'uburyo n'ubwo akoresha strategies zitandukanye n'ubwo akora mu buryo butandukanye ariko Yesu abikora mu buryo bworoheje cyane bibiliya yatubwiye ngo acyaha dayimoni dayimoni aragenda abantu bamenya ko bikozwe n'Imana ngomaze igitinyiro cy'Imana kiba hagati y'abantu kuko gitangaza kibaye yuko umurwayi akize ubundi yamukubitaga hasi ntabyuke vuba ubundi yamukubitaga hasi ntiyeguke ubundi yamukubitaga hasi akabiri furo umwanya muremure akamera nk'upfuye none imukubisa hasi Yesu aracyashye ahisaguruka arisobanukirwa yihanagura ivumbi yambara neza umubyeyi arabubona n'umubyeyi arabihamya yuko uyu mwana ari muzima n'umubyeyi arabihamya yuko atari ko byari bisanzwe n'umwana nabyiyumvamo yuko bitari bisanzwe arahaguruka aratinyuka amenya Yesu akunda Yesu umumwe umubyeyi maze Yesu ngafata umwana muhereza mubyeyi we ibyishimo birataha Yesu aramenyekanye ko ari umwana w'Imana ariko n'umurwayi arakize ariko n'umubyeyi wari urushye nawe arabohotse oh haleluya oh haleluya iyo Yesu abikoze abikora neza iyo Yesu yahageze abana barakira indwara zirakira imiryango ikabohoka amafaranga yahajyaga ntajyeyo akakora ibindi ntajye mu ndwara ntajye gukwirwa yirukanka ntawe mukwirwa ushakisha aho ugatuza ugakora bya bintu uhamagarirwa gukora wa mubyeyi wo kumugoroba ejo bundi ati maze nabyuka mu gitondo ndakora nkora imirimo ntari mirutse gukora
numva mfite imbaraga, numva ndanezerewe, maze bituma umugabo nawe anezererwa, bituma n'abana banezerwa, ngira ngo n'ibibazo mu rugo zabo niko byahindutse, n'ibyombo byari biderutse konga byamenye ko ibintu byahindutse, iyo Yesu yahageze, iyo Yesu agize icyo yakoze, ibintu birahinduka, abagabo baranezerwa, iyo Yesu yakoze, abagore baranezerwa, iyo Yesu yakoze, abana babonera umugisha ku babyeyi, iyo Yesu yakoze, n'ibyombo biroga, iyo Yesu yakoze, n'inzu zirakuba, iyo Yesu yakoze ibintu bijya ku murongo, iyo Yesu yakoze ibintu biratuza, amahoro akaza, umunezero ukaza, abantu bagaseka, abantu bagatangazwa n'Imana ikoze, maze igitinyiro cy'Imana kikaza mu bantu, gukinisha Imana upfa kuvuga gusa bigashira, abantu bakavuga ati ni ukuri n'Imana yabikoze, kuko abantu ntacyo bari gushobora, baragerageje ariko bagize imbibi zabo bagarukiraho. Mwami wacu Yesu Kristo kuri uyu mugoroba afite umugambi kuri wowe, afite umugambi w'ibyiza kuri wowe, afite umugambi yuko imyuka mibi ikubuza amahoro, ikubuza gusinzira, iguteza indwara, ituma utunguka, ugacuruza ntiwunguke, ukiga amashuri ariko ntubone akazi, ugakiga amashuri ariko ntunatsinde na neza, ukabona akazi ariko ntukagumemo. Mwami wacu Yesu kuza gusange, mwami wacu Yesu kuza kuruhure, mwami wacu Yesu kugira neza, wasanze uriya mugore, wasanze uriya mugore ku cyumweru, wasanze uyu mugabo, wasanze uyu mwana, wasanze uriya nuriya, wasanze agasanga n'abariya, agusange kuri uyu mugoroba, agukora igitangaza kuri uyu mugoroba, mwizere ari hafi yawe, mwizere aragukunda, umucyo waje kugira ngo umwijima ugende, umucyo uze mu mutima wawe, umucyo uze mu bugingo bwawe, umucuze mu gutekereza kwawe, ijambo rigwire muri wowe, oh haleluya, maze mu rugo rwawe haba amahoro, mu mutima wawe haba amahoro, haracyari ibyiringiro wa mukobwa we, ntiwibaze ko igihe cyarangiye, haracyari ibyiringiro wa muhungu we, ntiwibaze ko igihe cyarangiye, akazi kaboneka, amashuri yakwigwa, indwara zakira, abantu babohoka, ibitangaza byakoreka, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mwami Imana yacu gira neza, wakore igitangazo uyu mubyeyi, wakore igitangazo uyu mwana, agusanga kuri uyu mugoroba. Ndashaka gusengera kuri uyu mugoroba, nizera neza yuko amasengesho azanakomeza, nizera neza yuko amasengesho atarangira, nizera neza ko ushobora guterefona ukagisha inama, nizera neza ko ushobora guhamagara kugira ngo turusheho gusenga, atari uyu munsi gusa ariko tujye twanasenga. Nagiye nkwibutsa amagambo abiri navuze, nakubwiye ngo Imana yacu ifite umugambi wo kubarira ibyaha byacu byose bituma twumva dutekereza ko ibyaha twakoze Imana yacu itatwumva. Yesu yaje kugira ngo tubone ubugingo kandi tubone ubugingo bwinshi. Yesu yaje gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Jyewe nawe twari twazimiye. Nicyo cyazanye Yesu kunshaka kugira ngo mve aho natatane iyo ngiyo hirya no hino mu buzima butandukanye, angarure ashyire ku murongo, agarure ibyiringiro muri njyewe, menye yuko ari kumwe nanjye. Ariko ari icya kabiri, ngo iyo amaze kutubohora akabarira ibyaha byacu tukumva ko ari umwana yacu nakumva ko turi abana be, Pawulo yaranditse ngo umwuka wanyu ugahamanya n'umwuka we yuko ndi umwana w'Imana, ngo icyo gihe narwo nsenga cyane njyewe ngo ahubwo umwuka wera nihimeniho myinshi ku bwanjye kugira ngo nsheho gukunda Imana no kugendera nayo. Ayo niyo masezerano dufite nk'abana b'Imana. Ibyo byabaye rero umwuka nihimeniho myinshi ku bwacu, ariko nako tubona imbaraga turatinyuka tugahagarara imbere Yesu kavuga ni Yesu wagirira ibyaha, Yesu warambohoye, Yesu wagiriye neza. Ariko niki nayo kirangoye, n'uyu mwana arangoye, n'uyu mugore arangoye, n'uyu mugabo arangoye, n'ubucuruzi burangoye, n'amashuri arangoye, n'ubukene burangoye, n'ibibazo birangoye, n'iyinzi irangoye, n'ukwambara birangoye, no kurya birangoye. Warakoze kumbohora Yesu, ariko naha naho ndacyaboshye, mpa amahoro kuko umutima wanjye ntabwo utuje, uko muzikina kiriya. Yesu yatubwiye ngo akiza indwara zacu zose, nta ndwara imunanira. Ari inshuti yanjye n'uyu munsi ndimo ndanezerwa iminsi Imana yampaye kongera guhura nawe nyuma y'imyaka myinshi, niganye nawe imyaka yatambutse, ariko yari yaranduye sida, Imana iramukiza, maze imyaka myinshi mziranye nawe
niganye na mwaka 2003 kugeza 2005 turatandukana none iki kimwe Imana yampaye kongera kubonana nawe ni muzima ariko yari afite sida arakira indwara zacu zose abaganga n'abanyabwenge b'isi bagira imbibi abagarukira ariko biratubwira indwara zacu zose mu gihe gikwiriye Imana irabikora Imana iratubohora nawe yakubohora kuri mugoro nawe yagukiza kuri uyu mugoro nawe yakubohora ukagera abandi bagira cyangwa ukarenga n'abandi abandi bagira kuko Yesu agira neza Yesu afite umugambi ku bwawe ndashaka gusenga ngusengere nkukomeze Imana ibabarire ibyaha byawe Imana yubake ibyiringiro bishya muri wowe ariko na bya bindi byose bizaho ngaho bigakubuza buhoro bikire mweza rya Yesu Kristo kuko Yesu ni ubuhungiro Yesu ni imbaraga z'agakiza kacu nakomeje nsubiramo uriya mama wo ku cyumweru n'uyu munsi ndamutekereza z'ubuzima yabayeho z'ukuntu yagowe z'ukuntu azagusenga n'imbago uyu munsi akaba yitaye hasi uyu munsi akaba ari muzima kuko Yesu yamusanze nawe yabigukorera nawe Yesu yagusanga mwami Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo ndabizi yuko ufite umugambi kubw'ubuntu bwacu ndabizi ko ufite umugambi kubw'ubuzima bwacu ndabizi ko ufite umugambi kugira ngo twishime ndabizi ko ufite umugambi kugira ngo iminsi yacu ikubeho tukunezererwa ndabizi ko ufite umugambi kugira ngo tubeho tubohotse ndabizi ko ufite umugambi kugira ngo tugukorere ndabizi ko ufite umugambi kugira ngo nkorere urugo rwanjye abagabo bakorere ingo zabo abagore bakorere ingo zabo abantu bakorera ababyeyi babo abana biga bazamuka bagira mu ntera ariko satana azana imizitizi satana azana imigozi itandukanye azana indwara zitandukanye azana abazimu batandukanye azana abadayimoni batandukanye azana ubumuga butandukanye akazana ndetse indwara nk'izi ngizi tumaze kumva mu izina rya Yesu Kristo wakazana ibicuri mu buryo butandukanye abagabo bagacurama abagore bagacurama abantu bagacurama mu buryo butandukanye ariko mwami wacu Yesu Kristo umugambi wawe si uwo nguwo umugambi no kugira ngo bari ibyaha byacu maze ubashe kubohora ubuzima bwacu bwose mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo akiri imbabazi zituruka ku musaraba wacu Yesu Kristo na Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo ibyacu birarangiye yaravuze ngo ibyaha byacu arabibabariye kuyobariye ibyaha byacu byose kandi yarangije byose abari ibyaha byo kuri mugoroba abari ibyaha byo kuri mugoroba abari ibyaha byo kuri mugoroba nuko byabitukura tukutuku niko Isaya yavuze nuko byatukura tukutuku ngimana acu bitu bushozi n'ubushake bwo kugira ngo bibabarirwe hanyuma twubakire ubuzima bw'umunezero ubuzima bwatugeza aho tujye tugira mu buzima bwacu ubuzima bwatugeza mu munezero udasanzwe kuko Imana yacu ari nziza mu izina rya Yesu Kristo akira agakiza akira korwa ibyaha garuka mu murongo muze Yesu Kristo terana n'abandi witinya genda soma ijambo nk'abandi umva icyo Yesu yakuvuzeho Yesu ajya tubohora mu buzima Yesu ajya akiza indwara zacu akira gukira indwara mu izina rya Yesu Kristo ndabizi indwara si cyo kibazo gusa ariko hari ibibazo bitandukanye mu izina rya Yesu Kristo ndabizi ko Yesu wakiza indwara ndabizi ko Yesu Kristo wazana igishoro cy'amafaranga ndabizi ko Yesu Kristo wazana ubwenge tukabona ubwenge tukagira inama ni muryo butandukanye twakora ibyo tutazuzaho dukora kuko utanze inama zitanga neza mu izina rya Yesu Kristo akira gukira akira kubohoka akira kuzahuka akira moro turuka mwami wacu Yesu Kristo kira mu izina rya Yesu Kristo umutima wawe nuruhuke ubwenge bwawe nuruhuke maze indwara z'umutima indwara z'umutwe indwara z'umugongo indwara z'uburyo butandukanye abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo ndacyaha mu izina rya Yesu Kristo magambo meza ya Yesu Kristo ndavuga ngo Yesu tegeka uyu mwana wawe ntabwo ari buturo bw'indwara ntabwo ari buturo bw'abadayimoni ntabwo ari buturo bw'urupfu ni buturo bw'ubuzima kugira ngo ibitangaza bigaragare ni isohozo zambye yuko uri Imana ikora ibikomeye n'ibitangaza urakoze mwami wacu Yesu Kristo ukumvisha gusenga kwacu komeza kubona natwe komeza kubohora komeza kudusanga komeza kutwegera komeza kutwigaragariza nakatuboke mu bugingo ikibero gikomeza kuba cyawe mwizo rya Kristo mwami wacu amen mwari kumwe na Bishop Seburikoko Celestin telefoni ushaze gukomeza kudusengana cyangwa hari ikindi kibazo wagira cyangwa ikindi cyifuzo ni 0 7 8 0 7 8 0 7 0 7 0 7 Imana igenga ibihe byose Imana nyirimpuhwe Imana y'urukundo ikomeze kubona nawe iguhumurize kandi kubere ubuhungiro amen giro amen giro